Ayo ngayo. Nayabona. Mwaramutse. Seri, agashati kawe n'agapantaro kawe sha birambereye. Seri, bite? Ni bibi. Ndavuze ngo icara hariya hasi, icara hariya hasi. Nyicareze imyenda. Hasi, nayicaze hasi, hasi, niko njyewe mvuze. Munyarari, Munyarari, ngwino hano. Munyarari. Karame, mabuja. Ngwino wicare hano, icara hano. Manda. Fata n'icyo cyayi, fata n'ayo mata. Aha. Urushwa hano akamaro na Bunyerere, wabyumvise? Wowe urashonje, ubyutse reka sinakubwira urambaye sinakubwira soni. Erega kutwiparinga iruhande atubuza appétit, ngo nawe nguje kugira ngo dusangire. Uri iki se kugira ngo dusangire? Nitwa Mutesi, ndi umukobwa w'imyaka 20, mu rugo ni i Gasabo. Mfite abavandimwe babiri, mfite musaza wanjye ndetse na mukuru wanjye. Nakuze nazi mama, gusa nakuze mbana na muka data. Yamfataga neza, gusa nk'uko mubizi abeza ku isi ntibaramba, yaje kwitaba Imana. Nyuma yaho data yanzaniye undi muka data, ariwe tubana ubu. Yambereye inzozi mbi mu buzima natekerezaga. Iwacu nakuze ndi umutoni, gusa ubu byarahindutse. Amaherezo y'ubuzima bwanjye nanjye ubwanjye ntayo nzi. We kutarya mubwiye kugira ngo undebe cyangwa Mabuja. Jya! Kuri murakoze pe. Akira. Ngaho rya, ngaho rya. Ni iki wowe? Umugati mu mabwa nimwawukorera ibyo mukozera. Rya cyangwa ururire. Irya se, irya, nuvuze ko ushonje. Umugati si nguwo. Si nguwo. Ejo narabwiriwe n'ukuri kw'Imana. Si nguwo umugati. Ufata uburyo nyine mwana wakira. Nagira ngo nkubwire ko zana hano icyo gikombe hano. Uraguhereza ugahereza uwo nguwo. Urabibona wowe? Urabibona? Mabuja nyine. Eh, nyine iki? Amaze iminsi Ni wowe uza. Amaze iminsi Urekure. atarya, mabuja. Rekura hano, rekura hano, rekura hano. Yikubite mami. Haguruka ugende. Nywa, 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 nywa. Haguruka ugende, haguruka uve iruhande nawe. Genda gicucu, gende. We wajya ugenda ukabahunga, ubundi wajya ubava Imana ngo uzajya ubwira papa wawe ukuri. Uri kumwongorera ibiki ubunyerere wasi? Ndagihaye nacyo kijya kumumenya kimuhereza. Umwere mwana wa, irya neza. Appétit. Biramaze. Aya ngaya yabugowe hasi, yarigata, rigata hasi. Ya mwana wawe, appétit. Merci mama. Ntabwo ugivuga ko turi abavandimwe buriya. Amasomo ntuzamwicara. Mami. Uburyo ukunda kwandika, uburyo ukunda gusoma. Mba nshaka gusoma kugira ngo tuzatangire amashuri narangizoje kwiga. Sawa. Yego, simfite umukono mwiza. Okay. Mami, ntabwo nshaka amazi. Wajya unywa amazi wa Oya mwana. mami, mba nabyutse ntayanywa, naje ku ishuri ntayanyweye, ntabwo nshaka amazi. Ntayo ushaka? Oya mami, ntabwo nshaka. Ushaka kunywa ikiji? Fanta. Fanta, fanta, asubiremo ra. Yego. Kado! Kadogo! Ndebera fanta. Ko hasigayemo koka? Ndumva harimo agakoka. Mami, nta kibazo. Zana fanta, umwana arashaka fanta. Mami, nari twagiye mu kazi. Ndumva ntameze neza. Noneho turirirwana. Ngo kundira muhungu wanjye urabanguka. Utujuje se? Ni ngiyi irimo? Oya. Kandi ukuntu wayisutse kado nawe akira. Byana ibyo biza. Tibira ukuntu uba wasutse iri ibituki dore ibi. Si n'ibinyanduri z'umwana. Mami, nta kibazo. Yasubiza yasi. Isubizo cyangwa yanga. Undi sawa ujya unywa amazi. Nari ndi kwinywera kavi. Eh? Nari ndi kwinywera kavi. Wanyoye? Eh? Babarira unyegere, urimbere unyegereye. Hagarara aha ngaha turebana mu maso. Ndakubwira ngo hagarara. Ngo wari urimo unywa iki? Kaje. Jesus. Ariko noneho n'undi noneho ugiye kuruturamo ra, abantu basigaye bakomanga ubu ngubu wasanga atazi n'aho sonori wavugije sonori yabiki. Asiki dore n'urufunguzo ndarwibagiwe. Ni ibiki se kandi wowe? Wansuhuza. Oya, nta byo gusuhuzanya hano, nta byo gusuhuzanya pe. Uragarutse, ntabwo uzi ukuntu mabuja yakubwiye. Ushaka kumbwira nabi. Cyangwa ushaka banyirukana? Oya, ntabwo bakwirukana. Ubwo ntushaka ngo banyirukane? Mbabarira ninjire ni ukuri. Uje kureba nde? Uje kureba umwana wanjye. Umwana wawe nde? Gusa ntabwo muzi. Oya oya, ubundi njyewe mabuja yarambwiye ngo umuntu uzajya urenga uno muryango hano ngo niwongera kugaruka, ubushize nubizi ko nagusohoye nabi. Oya, wirunguruka, ubushize nubizi ko nagusohoye nabi. Yarambwiye ngo ntabura n'umwana wanjye. Yarambwiye ngo ninongera gutuma winjira hano ngo nanjye nzataha. Mfite ingurube mu cyaro, mfite ihene mu cyaro, mfite inkoko mu cyaro. Mbabarira ugende. Ni ukuri mbabarira ugende. Wambabarira ukagenda. Mbabarira ni ukuri. Mbabarira unkingure. Nawe nta muntu uhari. Wambabarira ukagenda. Ni umwana wanjye. Ni umwana wanjye. Mbabarira. Mwana wanjye. Haranyere nawe. Ngwino nsuhuze. Ntabwo bizi. Ubu mama wawe nushaka mama wanyirukana. Mute uramwijije. Mute. Mute. Basi turamvuganira. Nta kibazo. Hano ni iwacu. Mfite inkoko mu cyaro. Mbabarira, sibyo? Mute. Mute. Uramwijije? Iyi ndamwijije. Ndabivuga. Sawa. Sawa. Ndabivuga. Sha mute. Iriya ji Shani yavuze ko ariyo ashaka kunywa, none koko urayinyoye kado? Wajya umbabarira nkago ukanywa ikintu naguhaye koko. Oya, ni yari iri mu cyumba, ntabwo nasutse kuri iriya. Kuki? Mu cyumba cyande? Cyanjye. Kumbe ufata ji ukajyana mu cyumba. Oya, ese iriya kije none aha ngaha, ubwo si ubwo ngubwo nayikozeho ryari, niyo mba mfite hariya nimero. Genda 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 genda. Nyakwa ngo ni kadogo w'umugabo. Ubundi ubu niba rubeshya ni kadogo kuko ubura nta rindi zina agira. Urafite irindi zina, uriya muntu ungana kuriya kwitwa kadogo. Umwana wanjye wararahira uzisukisha. Oya mami. Mba numva nyine gushya ari byo byiza. Ariko ujya usirimuka. Aya mwina n'ubundi ndasirimutse ni ukuri. Si ubibona? Ya mami ntabwo nabwiye. Wisanzureho, umbwire icyo ukeneye cyose, icyo ubona ufitiye ubushobozi. Reka buriya ntabwo ni ngombwa ngo umwana w'umukobwa abwire papa we ngo nkeneye ibi. Mama niwe ubimenya, sibyo? Wenda umuntu ushaka gusukisha cyangwa se umusatsi wagiye ufata ubuzane mu ufungiye gutya, waza usirimuka. Yego. Akantu ko kuwufungisha. Oya, ndaza kutugura nyine. Numvaga nshaka ko uri gutya ku kayaga uba ufungutse ukuntu. Turi ku ishuri abandi bana ntibaguseka umusatsi umeze gutya koko. Yego, uburokore ni bwiza, ariko si koko no kuba wakwisukisha ni icyaha? Mami, maze twigana n'abarokore benshi. Ubu mbese ndi umunyabyaha? Oya. Yego. Oya, ntabwo umusatsi usobanura ngo ni umunyabyaha, ariko hari igihe nyine nsutse narwara imisonga. Ndashaka kugusirimura Nta rwose. kibazo. Mwana wanjye, ibi bikanzu wagira ngo ni wowe mugore muri uru rugo. Reba ukuntu uba wambaye inkange. Ese mami, ubu hano ndi mu rugo ndi kwiga. Twongera isoni zo gushyiramo agapantaro kubera ibikanzu wambara. Ahubwo nibabona nakubisemo agapantaro, umukobwa wanjye w'inkumi yambara ibigutiya we. Oya mami, maze ntacyo bitwaye, ni ukuri ntacyo bitwaye. Ibyo birakeye cyane kuko nshaka ko tuza gutemberana na shana. Turagenda wambaye ibigutiya. Oya mami, ndambara agakanzu keza, nta kibazo. Ka kandi kagera hano gutyo. Oya mami, abanyeshuri twigana nyine twavuze ko tugomba kwambara ibintu. Reka nkwereke, hari umwenda nabonye hariya, ngiye kuguterera ipasi, nutawambara urasigaye. Ngiye kuwutera kandi nanjye ngiye kuwutera. Mami. Utawambara urasigara. No. Erega harimo ukuntu uba ninyutse nkakwica mama. Se ubwo uba wumva uri mama koko? Nk'iyo nkuhamagaye mama, uba wumva ubikwiriye Ese koko? Sinakubyaye koko? Narakubyaye. Warambwiye, nanjye mbayeho neza, ndishimye, meze neza. Urabona nanjye niyo mpamvu nje kukureba. Ariko mama, usibye ko wenda niba ufite umutima ntabwo mbizi, niba ufite n'umutima w'impuhwe simbizi, ntabwo mbizi pe. Ubu ku myaka yo mfite, ku myaka ngejeje 20, ubu urumva aribwo nyine wibutse yuko warabyaye, ufite umwana Mutesi, mbese waje gusura umwana wawe? Uzi impamvu se yatumye nza kukureba? Nta niyo nkeneye kumenya. Reka nyikubwire kugira ngo ubashe kunyumva, wenda uraza kungirira impuhwe wumve ko ndi mama wakubyaye. Reka nguheho amateka, uri kumva, y'ukuntu nakubyaye, y'ukuntu nagutwise, y'ukuntu mbese wumve ubuzima na Hagiye nakuriyemo. hagiye ngo witwa nde? Hagiye ngo witwa nde? Ushaka kumenya amazina yanjye? Ibaze ko nguri mama, sinzi ngo witwa nde. Nitwa Mamita. Sha, nta nubwo ari iryawe. Wenda iyo bakwita mama, mbese ubwo ngubwo ra? Numva utangiye kumbwira nabi koko. Ubu bwuzu nari ngufitiye nibyo utangiye kumbwira koko? Mamita we, njye nta bwuzu ngufitiye, habe n'agatonyanga namba. Urumva, habe n'agatonyanga namba. Iyo uza kuba uri mama, ntabwo reba ibisebe nikoreye, reba ibisebe nikoreye. Ntabwo ndi umwana uba iwabo. Reba ibisebe nikoreye. Uzi inzara indya? Uzi ubuzima mbayemo? Ngo uri mama, uri mama. Ubwo nyine n'abana bawe wabyeyi baguhamagaye, ntawe ufite ba nyina. Yaba wari uzi ko nta wundi mwana nabyaye, ari wowe ndeba imbere n'inyuma. Umbabarire guseka mbabaye, kuko ndababaye cyane. Njyewe wabyaye, umubyeyi agwa ku mwana we, ngeze kutanguye. Mwana wanjye, reka nkubwire, njyewe ntabwo nakwanze kubera impamvu zanjye bwite. Njyewe reka sinanire kukubwira ngo reka nkubwireho amateka, wenda Pfa uraza kuvuga. kumva ko atari njyewe wabiteye. Bipfa kuvuga. Papa wawe ukubyara twarakundanye, turakundana, turashimana, turabana. Mbana nawe ntazi ko afite umugore mukuru. Noneho igihe kiragera umugore we mukuru aza gupfa, apfuye anjyana muri rwa rugo rukuru. Abana be bambonye avuga ati iki kigore kije kuturira imitungo. Uzi ikintu cyabaye? Barampahanye, ari umugabo aranyanga, ari abana baranyanga, kugeza ubwo banyurukanishije muri urwo rugo, urugo nduvamo. Shameze nk'uri gucuranga, ndumva nubwo indirimbo yawe itaryoshye ariko nyine komeza undirimbire tu. Ese wanyumvise? Uzi ikintu cyabaye? Narakujyanye, nta mafaranga nari mfite, nta n'akazi nagiraga. Wambajije ahantu twabaga. Nyine nabaye mu buzima bubi, nakuraranye munsi y'iteme. Ariko numvise ngo hari ibyo bakwatse. Tivike. Ntawe bagira umuntu. Serine. Serine. Ngwino hano. Yes, Daddy. Utazanye se na Mutesi? Mutesi? Sisi ngwino dada aradushaka. Daddy. None se iyo navuganye ikintu nawe ni ngombwa kujya kugitangariza wabaye umunyamakuru cyane. Erega nta kintu abakobwa bawe bampisha. Mute izire nawe hano, izire hano. Hari ikintu se bampisha? Nta na kimwe. Iyo kanzu ugerereye wapi kabisa? Erega yikunda kubi. Oya oya oya. Iyindi mba nayiriye. Ubundi umuntu wambaye ikanzu imwe akarinda apfa ni Yezu wenyine. Nawe urashaka kumusimbura koko? Nuko ibindi nyine mba nabibitse mbona ikanzu ari nziza. Oya ntabwo wabibitse, ahubwo ushobora kuba byaracitse ukaba udashaka kuvuga ngo tukugurire ibindi. Kuri ibyo rero yo gushopinga ntiwayabonye wowe? Nabonye dade. Ntuyafite? Yego. Thank you so much. Nawe ngiye kukohereza nawe yawe ujye mujyane mujye gushopinga. Telefone ye ntabwo uzi ko yayitaye mu mazi se ngo hari icyo yitaho mubizi wayitaye mu mazi yayitaye mu mazi umuntu w'inkumi nkawe se afite telefone gute se ubu? Natwe twatunze telefone utaravuka ntitwigeze tuzita mu mazi wowe witayemo ejo bundi ejo bundi yarancitse twayishyize no mu muceri biranga pe. Ibyo ngibyo kuki mwabyeranye ntimubwire? Kuko nyine yabaga turi kumwe wamuhamagara nkamuha kuri iyi yanjye nanjye nkamuyanjye akayikoresha. Ese reka kubona nguhamagara papa niki? Ni akantu kari kakubaza kugira uko umwana agukinishe. Erega bakunda gukora mu bwanwa bwawe. Okay, ni ibintu byoroshye mbere ukuntu tugiye kubigenza. Wayo sinakohereje ntiwabonye? Dade nayabonye 100. Nawe nta telefone ufite yemewe. Ari 200. Urumva? Muragenda bane w'100 mugure telefone. Sibyo? Irindi 100 ujye gushopinga hamwe n'ejo. Yose nayanjye. Dade. Niki se? Njyewe ko wampaye 100,000 kubera icyo umuhaye 200. Njye naguhaye 100,000 byo gushopinga, nawe umuhaye 100 byo gushopinga no ku 100 byo kugura telefone. Papa urakoze n'ukuri kw'Imana ndumva nishimye. Oya nta kibazo, nta kibazo. Urakoze n'ukuri kw'Imana ndumva nishimye. Rero ndabizi wowe uragashwe ntabwo uzi ibintu telefone nziza. Sibyo? Uramutwara umugure telefone nziza. Sibyo? Hagara ahangaha ariko ndibuze n'utwenda twose ndibuze no kwereke. Umva iyi kanzu ntabwo nzajya kuyambara mwana we noneho ku cyumweru njya gusenga mwana ku cyumweru. Ese ko wigira nkaho ubundi wayambaraga kuko wabuze imyenda? Ntuzi ko bikuraho akajiji? Oya ni uko avuga nyine nubwo mugiye gushopinga kose. Ntibigere saa 12:30 mutaragera. Turatebuka mukire hasi. Kandi turasanga mugure telefone atebuka. nziza. Ndamugura telefone nziza, daddy. Trust me. Murakoze. Murakoze cyane. Thank you, mommy. Mwah. Love you, mommy. Urabona batishimye. Sisi. Nzabitemane. Urayazana, urayazana. Gikubite ukuntu asa. Zana amafaranga. Umva, umva nkubwire. Ndeba hano gicoco. Uri kuruza, uri kurusa ibiki?